Ikiganiro cy'uko Gasuku yakubiswe, nibyo koko uriya mutipe yarakubiswe, ariko njye nababajwe no kubona umuntu ufite umutwe upima ibiro 50 ariko afite ubwenge burimo amazi. Game over. Gasuku, reka njyewe nkuhereze icyo bita umuburo. Impamvu mbuze ngo reka mbanze nkuburire ni uko wowe bidatinze uwitwa Badrama araza gupfa. Ndabisubiramo, uwitwa Badrama bidatinze araza gupfa. Abo bafitanye ikibazo, ndaza kukwereka imikino bari gukina kugira ngo bacreatinge umwanzi wa Badrama. Namara gupfa, ayo magambo uri kwivugisha ngo mfite ngo abahungu banjye, wowe Badrama namara gupfa ibintu bizakubera ibibazo bikomeye cyane. Narakurabuye, ndakubwira ngo izo nyama wirirwa uhereza abanyamakuru b'i Kigali zireke, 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 kuko nawe ubwawe wari uzi neza ibintu biri mu izo nyama, wari ubizi ibintu byari birimo, ibintu by'ibizaratsi. Abantu bagenda bakarya bagatangira kugira bamera nk'aho ari ibihwinini, ntibamenye gutandukanya ikibi ndetse n'icyiza. Ndetse abandi bagiye barya amarozi b'abanyamakuru bameze nk'aho bafunze mu mutwe, batajya bumva, bagiye barya amarozi ku buryo mu minsi iri imbere muzajya mupfa mwebwe mutarwaye. Mission uwitwa Gasuku yari afite kuri mwebwe yarayirangije. Mu gihe igifu cyawe cyagutanze imbere, amafaranga ukorera si amafaranga make y'Agasuku, urabizi, ariko igifu cyawe kimeze nk'igikapu cya kangaro, ushyiramo ntabwo kijya cyuzura. None se ubwo ngubwo uzagira inda yasumbye amaboko, uzabaho ute? Bizagenda bite?